byose tubifate mu kuri ijambo ni iryanyu nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereze imbuto n'amafaranga 150 ku kiro kimwe tuvuge n'ibyiza bibera abandi ubugira n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyu umwe wo kwishakamo ibisubizo tekinika n'inzira y'ubusambo n'inzira y'ubusambo nta gaciro nzi mu busambo birafugwa tiba konzi ba radio ndetse na televiziyo Isango Star twizera ko mukomeje kugira igitondo kiza twizera ku mwana aramutse neza birumvikana aho muri hose tukurike kuri 191 n'ibice 5 ndetse n'5 n'ibice 5 kwa ari mu ntara ya majyaruguru ndetse ashyira uburengerazuba ndi Cedric Shimwa Yesu Eliya Byukusenge mugenzi wanje na barahari kandi ameze neza ikiganiro ni biravugwa ubwo twizera ko turibuze nko kubana muri kiganiro bwakiye bute namahoro meze neza cyane kabisa yego ndumva umwuka riso eh namaze kujya muri forum Eh. Eh. Ejo hari umuntu wabwiraga ati umuvandimwe merutse kumubona atembira inyamirambo. Eh, ndamubwira nti eh. Umuntu aho ganiriye yera arimo arareba ukuntu byifashe. Uretse kuba mpakunda ahantu nemera ariko buriya ndatinya. Eh, gute. Eh. Inyamirambo na ahantu harangaza cyane kurya kidogo kabisa za kugonga wahajya saa 3 kaba saa 8 cyane ufite gahunda kwa saa 4 eh na ahantu ndashobora kujya ngo harambirwe kabisa niyo wagenda uzenguruka ujya ruguru wongera umanuka ubona aho wavuye eh hatakimeze nk'uko waruhasize uko byamera kose nuko nk'uko rero n'umuvandimwe mwambwira ati rwose sansurize irya namubonye akata hano hafi cyane ndamusohoje pe eh namuhaye Namahoro umunsi wa kabiri w'icyumweru. Ubundi kuwa kabiri w'icyumweru ni umunsi navuga wa nyawo murimo. Kabisa, umuntu aba yaje. Umunsi wa nyawo murimo. Yafatiyo. Uretse ariko ubundi no kuwa mbere hasigaye ntacyo yatwaye. Eh. Mbere ubundi nibwo weekend zikiri weekend abantu batembera. Mm. Umuntu yagiraga cyake cyo bitaga rendiyoze. Eh, rendiyoze. Ugasanga kuwa mbere baje mu kazi ariko ako byahimaze gukabya rendiyoze bagira kwa kane ukagira ngo jendredi ariko kwa kabiri kwa gatatu no kwa kane eh bana akazi kagatumika ariko ni nabyo kwa gatanu leta na yari yashyize umunsi wa siporo cyane n'undi wakora ukabona umuntu arakora avuga ati ah sanga hese iragera sigiye kugera ngende kwa gatanu bya benshi bakora bari ku masaha umuntu avuga ati turajya mu gasiporo ariko nyine ubuse ariko nubundi ubu ngubu wenda ubwo nabonye na ministeri yashyizeho gahunda ya y'amabwiriza agomba gukurikizwa mu gukora siporo byabe byose ntekereza ko n'ubu ngubu sho yahagaruka abantu bakajya bayikora nyine bubahirije amabwiriza birumvikana nibyo birumvikana hanyuma rero ni ikiganiro biravugwa ikiganiro cya radio na televiziyo Isango Star nk'uko nubundi ni bisanzwe tuzana insanganyamatsiko hano tukayiganiraho insanganyamatsiko nini ziba zerekeye ku mibereho y'igihugu politiki ubukungu imibereho myiza ubuzima buri kimwe cyose kijyanye na politiki y'igihugu cyangwa se na gahunda z'igihugu cyangwa se n'ibivugwa hanze aha ngaha biba bigezweho ako kanya mbere ko twinjira ku nsanganyamatsiko hari ikivugwa cyihutirwa cyane uruzinduko rw'ejo rwa perezida wa Tanzania n'undi rwa hariho abantu bakurikiranye cyane ku munsi w'ejo bose bikorwa bitandukanye birimo no gusura urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi mu gisozi ndetse n'amasezerano agiye asinywa hagati impande zombi abayobozi bakuru b'ibihugu byombi bashije kuyakurikirana benshi benshi bagiye babikurikirana mu bitangazamakuru bitandukanye ariko nabonye u Rwanda rwatangaje ko hafi 170,000 by'abanyarwanda mu gihe cy'ukwezi kwa cyenda ngira ngo bazaba bamaze kuba bakingirwa ni byiza cyane wowe na mbere ko tujya kuko gukingira uyu munsi urusinduko rwa nyakubahwa perezida wa Tanzania arasura ari kumwe na perezida Kagame barasura icyanya cyahariwe inganda mu kanya bari bugiye mu mwanya yego ku munsi we wa kabiri w'uruzinduko hanyuma waruvuze kuri covid ariko kuva gato uyisoza kuri icyo cy'abakuru b'ibihugu nabonye nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame asaba wa Tanzania ati rwose kohereza abarimu bigisha igiswahili ariko birakwishye cyane
birakwiye bari mu bazo batwigisha igiswahili eh birakwiye ibintu byiza hari mu jundi ejo romaye yari mambwira ati buriya muri Tanzania abantu bazi icyongereza nimbarwa eh andi buriya ururimi rwabo rw'igiswahili baruha gaciro cyane eh cyangwa no mu mezejo president Samia umbaga yahise anavuga igiswahili nabyiza ariko wumva rero ahubwo uziko burya iyo ubasha kugenda ukurikira igiswahili bya hato na hato uziko niba utakizi neza ijana ku ijana urumva ibyo urumva mbwirwa ruhame yari ukuntu rwose umuntu ayumva wenda ukaza kwiyambaza bumva neza icyo giswahili cyane igiswahili rwose nicyo barimo cyane hanyuma ibijyanye no gukingira yego ejo bahatangiye gukingirwa abafite imyaka 40 yego sibyo kuzamura kuzamura bivuze iki bivuze ko ibindi byiciro byarangizwe byarangizwe ushobora nabitubwiye kandi ndumva hari umuyobozi wabitubwiye ariko off mic yego ratubwira ko rwose ibindi byiciro kuzamura byarangiye bivuze ko niba abanyarwanda barimo batangiye gukingira ku bafite imyaka 40 kuzamura kandi icyo gihe ntabwo uvuga ngo hitawe kuri iki ku muntu ufite wenda risk niyi ufite indwara niyi imyaka kubuyujuje abafite izo risk ariko nabo bari gukenera kujya gukingirwa makuru nge nabonye ejo kuri ka Kigali baragenda bakabakingira ariko bafite ama risk runaka ariko bitaye cyane ko bafite imyaka 40 kuzamura ariko bari munsi bafite ubuzima nyine bashobora guhungabana nko cyane na covid nabo baragenda bakabakingira ni byiza kuko nk'abantu umwe ikintu cyitwa certificate y'urukingo kizagira agaciro kandi mu gihe kitarenze byanga bikunda titurimo kwezi kwa munane byanga bikunda nti kwezi kwa munane cyane ngo haya amezi muri Afrika wenda reka mvuge mu Rwanda yego ngo haya insi ntaho nabikuye nta wabimbwiye ariko ngo haya amezi ane birashoboka impamvu ni iyi ubu tuvugana iburayi bwose yego byumwe ruko mu Bwongereza ubu bongeye barakomora bakomora ibihugu nka Amerika ingendo kujyayo ariko ukaba ugaragaza ko wikingije nibyo ejo bwo ndi kumwe na Gabriel narimo mubwira ko ari umwe mu bashuti banjye washatse kujya muri vacances ari mu Faransa bambwira bati ntabwo ushobora kuhinjira mu Bwongereza arambwira ati nari natinye urukingo ariko nagiye bantera rumwe ubwo nese ntekereza ko ari rwa rundi bavugaga rwa Johnson Johnson bwo ati birarangiye barakamutera ati yiza muri Madagascar cyane ntushobora none ikindi neza reka ngo urugero nk'ubu mu Rwanda hari invitation ya press conference yego ya ambasaderi w'Ubufaransa en fait ambasaderi ubwo deja ubundi ambasada igendera ku mategeko y'iwabo yego muri criteria bashyizeho cyangwa se mu bisabwa kugira ngo witabire ugomba kuba warakingiye yeah iyo gingire ibonye rwose ku murongo urumva niba utarakingiwe okay ntacyo barabizi ko mu Rwanda batarikingiza bose garagaza nibura ko wipimisha ariko ikibanza ingingo ibanza kuba warakingiye so none se si wo hambere tubonye mu Rwanda se batse batse batanze ikiganiro batumiye abanyamakuru ariko bakabasaga gukingirwa uretse n'abanyamakuru no hano hambere tubonye batumiye abantu mu Rwanda kubutaka bwa bagashyiramo ingingo criteria ivuga ngo ugomba kuba warakingiye ugomba kuba warakingiye rwa mugani urumva ko umucyo wari ukomoje undi ambasade zigendera ku mategeko y'iwabo yes ubwo bitangira ibinasobanure ko iminsi iri imbere no kugana iki gihugu cy'Ubufaransa nyine nicyo bivuze nicyo bivuze udafite ino certificate yuko wikingije kwikingiza ni igisobanuro cyiza bivuze iki bivuze ko n'u Rwanda nkurikije umuvuduko ruriho gukingira biroroshye cyane ko mu mpera z'uyu mwaka rwose abamaze gukingira abantu benshi cyane unabona ko n'uburyo ministeri yabifashe cyangwa se yashyizeho umurongo ko niba barahire mu bantu bakuze cyane bafite indwara zitandukanye bakaba bageze no ku cyiciro cy'abafite nibura imyaka 40 byumvikane ko icyiciro gishobora kuzakurikiraho ni cya kinono cy'imbaga nyamwinshi urubyiruko abanyeshuri ya myaka nyine rusange indi sigaye ikiyego ikindi nk'ubu ngubu ejo bundi ibi bintu bishobora no kuzaba ariko bigenda mu mikino yego
nabonye ibaruwa ya Ferwafa yego nayo bakotinga umuyobozi wa sport muri ministeri ya sport bavuga bati turasaba abakinnyi bose abayobozi bafite bahuriye n'imukino wari wose yego urumva kuduha batari ishingiza kuzana urutonde kuduha urutonde none by'umwihariko bakongeraho abashatse bakongera n'abafasha babo kugira ngo bakingirwe yego bati kubera ko ayubwo ni amahirwe cyane harimo ingingo ivuga ngo kubera ko ibi ngibi bizifashishwa mu gihe imikino izaba yasubukuwe nabonye n'abasabye yuko abakinnyi bajya bata urumva bizazo nyine niyo mpamvu niyo mpamvu bakingira n'abafasha babo bavuga ati ibintu ibi kandi bizifashishwa bivuge ngo mu gihe kiri imbere turaza gukora nko mu Bwongereza nk'iburayi uko biri kose wari urimo bivuga neza uti reka duhe twifate nk'urugero rw'amezi wenda anari imbere ntaho tubikura ntaki ariko ibigaragara byo birashoboka cyane ko mu gihe cy'amezi ano Rwanda rwaba ruri ku rwego rwiza rwo gukingira ibyo binavuze ko n'ibindi bihugu na by'ingamba bigenda bifata buri wese akwiye kuba maso kugira ngo ejo n'ejo bundi abantu bakenera kujya muri ibyo bihugu utazisanga umuganda urimo urasabwa ibyo byangombwa cyangwa se izo seritifika kandi nyamara ufite n'amahirwe yo gukingirwa ukaba utarayabyaje umusaruro ni ikintu cyiza rero wa mugani no kuba turimo dutangarizwa ko hafi 170 rwose mu kwezi kwa cyenda bizabimaze kuba bikingirwa ni intambwe cyane ni intambwe kabisa ku gihugu cyacu bya byose bishobora no guhita bishyiraho n'imbaraga ugasanga wenda kugera muri ya meshi mwaka utaha kumva imwe byiyemejwe 60% ugasanga tuyigeze uyu munsi rero turaza kureba by'umwihariko turaza kwinjira ku ngorane urubyiruko rufite ubumuga ariko rudafite akazi ruhura nazo by'umwihariko muri iki gihe cya COVID-19 bagiye bahura n'ibihe bibazo cyangwa se ubu barahura n'ibihe bibazo urubyiruko rufite ubumuga urubyiruko rw'abashomeri rufite ubumuga bageze kuba bari mu bushomeri no kuba bafite ubumuga ahubwo bagize kuba bafite ubumuga bari no mu bushomeri sibyo hanyuma nicyo kintu tugiye kugenda tuganiraho ni ingingo tugira ngo mube mwikusanya rwose niba arabandika niba ari uwongeramo utumega cyangwa se utuyinite ube witegura kuba waza kuduha igitekerezo ni ingingo ngari ku buryo usanga ahantu hose ntaho udashobora gusanga umuntu w'umushomeri kandi uwo muntu afite ubumuga ese uyu mushomeri usanzwe anafite ubumuga abayeho ate ese ateganyirizwa iki yego sibyo ko tubona n'abazima ubwabo ushomeri iyo ari umushomeri induru zivuga noneho umuntu ufite ubumuga bimeze bite abayeho ati nicyo tugiye kuganiraho reka dufate akaruhuko gato tubanze twamarize mfatanyabikorwa wacu ni MTN tuba turi kumwe muri iki kiganiro mfatanyabikorwa wacu wakadasohoka turamanye cyane muri iyi minsi nakubwira yuko uramutse uguze amayinite ukoresheje MTN mobile money barakongera 20% by'amayinite uguze ubundi unayakoresha kugera ku isaha y'isasa z'ijoro rwose nta kibazo na gito iyo gahunda yabo yo gusubiza telefone iracyahari gahunda nshaka kuyikora itarancika ahubwo gira vuba telefone rwose nyibashyire bampa indi cyane urayijyana rwose bakayisuzuma ukababwira bakakubwira bati telefone yawe isigajemo wenda 2025 n'aka ngaka gato niyo baba bati iyo ngiyo wenda ni smartphone reka da telefone yawe yose barabwira ati niba ari tuno tw'amatusha barabwira ati kandi ugasigajemo 2000 kandi ukeneye 2025 wenda hari umuntu utayageza mu rugo ntabwo ubwo amafaranga hoya barakubwira bati telefone yawe kugurira barabwira ati telefone yawe isigaranye 2000 kandi ukeneye 2027 ya smartphone ni urugero ubwo uratwishyura 2025 n'iyi ngiyi uyisiga cyangwa se niyo yawe isigayemo 50 ukeneye 200 na 50 uduhe 200 n'ibisiga tugahera telefone cyane aba ni muri MTN Rwanda muri gahunda ya nidiru dufata umwanya twamuhereza MTN Rwanda umufatanyabikorwa mukuru nk'uwo Eliya yaramaze kubivuga rero mu kanya tugaruke twinjirana n'abatumirwa ubwo tujya no ku ngingo y'umunsi turi buze kuyifungura cyane kugira ngo namwe duhane ibitekerezo kuri uyu munsi
Je ne sais pas si tu es un homme. Just a little while. Open your eyes and just look at the day. You know you'll see things in a different way. Don't stop thinking about tomorrow. Don't stop, it'll soon be kumurongo munani kane gatano uburyo bworoshye bwo kubona makuru keneye uhamagara iyubuntu kumva makuru ya buri munsi kanda gatatu ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star fata telefone yawe uhamagara ku munani kane gatano ku murongo wa MTN ukurikiza amabwiriza ubundi wumva makuru yacu buri munsi kumva makuru mugezweho na radio Isango Star kanda rimwe iyi serivisi ni ubuntu ntiwite kukuba nta internet cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefone yawe Isango Star, inyenyeri murikira rubanda. Garutse rero dukomeza ikiganiro cyacu ikiganiro biravugwa cyanone nkuko twari twatangiye tubibabwira turaza kuganira ku nsanganyamatsiko igaruka ku rubyiruko rufite ubumuga ariko by'umwihariko ruri no mu gihe cy'ubushomeri bwaba ubwatiwe na COVID-19 cyangwa se ubwasonzwe na COVID-19 Cedric uvuga hari umuntu n'ubundi warusanzwe nta kazi afite ariko noneho no mu gihe yateganyaga kugira uko yizamura cyangwa se uko yiteza imbere COVID n'ubundi ikongerika mu ikamuryamisha hari noneho nuwaba yari yaratangiye kugira icyo akora cyangwa se yari afite n'akazi nubwo ndavuga nko kwatekereje kugira icyo yikorera kugitike cyangwa se nakorera abandi ariko by'umwihariko akaba yaragizweho ingaruka na COVID-19 ibyo nibyo tugiye kuganiraho twizere ko ibitekerezo twabararitse twizere ko ibitekerezo byose biri buze byakirwa byose turaza kuza kubyakira turaza kuza gukoresha uburyo butandukanye imirongo yacu migari ya internet cyangwa se ku buryo bwa Facebook ndetse na Twitter muraza kuza kutwandikiraho by'umwihariko no kuri WhatsApp kuri nimero yacu bamwe mu bakurikiye televiziyo bari kuyibona kuri screen abakurikiye kuri radio kuri WhatsApp muraza kutwandikira kuri 0785 83 4 6 2 n'ubundi nayo yongiriye aho ngaho kuri screen muze kutwandikira namwe ku bitekerezo bigendanye n'iyi ngingo y'uyu munsi cyane ko ari ingingo twifuza kuza gufungura
cyane ko ugiye muri societe nyarwanda mu banyarwanda cyane cyane n'imibereho ni nyinshi iki kibazo araza kugisangamo cyane nibyo twagiye rero twi muri kiganiro turifashisha abafite banyirabyo abafite aho bahuriye nubundi ni insanganyamatsiko turimo kuganiraho kuko si ibintu twibuze ko duterure kirere dushyiraho ngaho ni kibazo cyagiye cyangwa se ni byagiye bigaragara cyane binavugwa hanze ahangaha umwaka urashize ndetse n'amezi babayeho ubate bose babarizwa muri Nidoro sibyo Omar nibyo koko turi abanyamuryango ba Nidoro ko Nidoro ni ihuriro ry'imiryango y'abantu bafite umuga harimo na Uwezo Youth Empowerment nk'umuryango w'urubyiruko bafite umuga yego muri Nidoro namenye cyane NPC kubera baragenda bakuzuma hagarara igihugu imikino bari bubatse izina cyane kubera ni none se ubwo wagira ngo siyo kipe duzeye dushingiraho mu Rwanda iyo n'amagare ituzanira imidari kaduhisha iyo n'amagare nibo twifite cyane baduhagararira rwose indirimbo z'igihugu zikaririmba nta bandi pe ubu ni ubazi bambwiye ni Nidoro nako ni NPC n'amagare n'amagare ntabwo birazi nka football sigaho wayibona muri Olympique nayibona muri Olympique tubaye ikaze mu kiganiro murakoze cyane turabashimiye yego mwana Omar abafite ubumuga muri rusange mbere yuko tuninjira ku rubyiruko gusa mwaba mwaragezweho ingaruka n'iyi covid murakoze cyane tubanje gushimira ubutumire nka Uwezo Youth Empowerment hano ngira ngo hamaze kuba mu rugo tuganira ku ngingo zitandukanye kubana n'urubyiruko rufite ubumuga nk'abandi abantu batuye isi bose ngira ngo nta muntu utaragezweho n'ingaruka za covid-19 kuva yagera mu Rwanda naho yahereye ku isi hirya no hino n'abayibonye nyuma yaho mu Rwanda tugezemo ingaruka zo zatugezemo mu buryo bumwe cyangwa ubundi yaba ari kubana yaba ari ku rubyiruko bafite ubumuga yaba ari abageze mu zabukuru ingaruka zo zatugezeho kandi n'ubu ziracyahari ni iki by'umwihariko cyabashegeshe cyane by'umwihariko binajyanye n'ubuzima n'ubundi abafite ubumuga baba basanga mu bijyanye n'imiterere y'ubuzima murakoze cyane ngira ngo n'ubusanzwe abantu bafite ubumuga basanzwe babayeho ku buzima mu buzima baba bari kumwe n'abandi ubuzima bwo gusabana ubuzima bwo gufashwa mu buryo mu buzima bwa buri munsi urumva niba havuye ikintu cyitwa ngo ugomba kuba uri wenyine ntugomba kugira uwo mujyana mu nzira kuko hari igihe nari ndimo gutembera na bagenzi banjye bafite umuga wo kutabona mu nzira umupolisi araza aradutandukanya urumva ni muri ya minsi covid igitangira kandi ugomba gukenera umuntu ubona kugira ngo agufashe birumvikana mu buryo biba binagoye no kumva ko wa muntu ufite umuga wo kutabona ukenera umurandata mu nzira ashobora kuba yagenda wenyine naho muri haba hanagoye ikindi hari abantu bafite ubumuga bakenera kujya kwivuza kenshi bajya kuri za kine ubu ni ubugororangingo muri rusange uyu munsi biragoye kugira ngo ave mu rugo agiye kwa muganga yaba ari abajya i Gatagara cyangwa i Gahini muri bya bitaro byita ku bantu bafite ubumuga by'umwihariko ariko hari n'amasantere by'umwihariko yita ku bantu bafite ubumuga usanga kubera guma mu rugo iba yabaye wa muntu nta n'ubushobozi afite bwo kuba yafata n'iyo taxi
moto ko ari nigeze zigomba gutwara imizigo gusa nako babivugwa hanyuma no kuba wa muntu ashobora no kubara kumara umwanya munini yicaye cyangwa ari ahantu hamwe twibuke ko bimwe mu bintu bishobora kuba bizahaza abantu bafite umuga n'ugora bari hamwe bonyine bituma n'urwego yaramaze kugeraho yiyakira n'isanzura ahubwo yongeye gusubira mu bihe yari arimo mbere yuko COVID iba so ingaruka zo zirahari bwo wende bwo n'abandi baba bakeneye kujya gushakisha ejo ndaye n'uwo twaganiriye wenda nubwo atari umuco mwiza arambwira ngo se nkawe wari utunzwe no gusabiriza akavika yonza akaza gusabiriza nyabugogo gusabiriza ni umuco mubi so ko uyu munsi imigendanire hagati y'uturere idahari wa muntu abayeho gute ese nibura iwabo mu murenge aturuka baranamuzi ko anahari cyane ko abantu nk'abo ngo bafite n'ingeso yo gusabiriza ntabwo abarizwa ahantu hamwe uyu munsi abari nyabugogo tukagira ngo ni umunyamujyi nubwo hadasabiriza bafite ubumuga gusa n'abazima basabiriza n'abadafite ubumuga nabo hari ukuntu ahisha gutya akaboko cyangwa akanagusaba nta n'ikibazo abantu rero nk'abo kubera ko n'ubusaza abantu bafite ubumuga bumwe na bumwe batigeze bamenyekana cyane bitewe n'ibibazo bafite n'uko bakwitabwa nk'abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga hari aba n'uyu munsi tuvuga hari abatarasobanukirwa neza covid ni iki kubera uburyo amakuru atangwamo inzira acamo wa muntu yagiye no ku ishuri kugira ngo uzamusobanure covid ko ihari bizasaba ibintu birebire hari abantu bafite umugabo mu mutwe uyu munsi aba ari Nyabugogo ejo akaba ari Muhanga yaba ari guma mu rugo yaba ari guma mu karere we nta nabizi so abo rero ushobora gusanga nabo bakomeza no kwinyanyagiza ko niba nabizi cyangwa ikaba yanamuhitana kubera ko ntazashobora no gutekereza ko ashobora kugerwa n'ingaruka so ibyo rero birahari ku bana birahari ku rubyiruko birahari no ku bakuze bafite ubumuga nubwo hari ibyo leta irimo kugerageza gukora kugira ngo abantu bafite ubumuga nabo bagerweho na gahunda zitandukanye zo guhangana na covid mbere yuko dukomeza uduha ishusho ngari ariko reka tugaruke no kuri Muhire Simon Pierre ngira ngo mu byo ushinzwe harimo urubyiruko no mu byo ikiganiro kiriho kuri uyu munsi ni urwo rubyiruko rufite ubumuga ariko rurimo ruranakorwaho n'ubushomeri cyane barimo barabahaye ayahe makuru ishusho ihari kuri bo kuri mwebwe n'ubundi muntu abakurikirana n'igihe kugeza kuri ubu ngubu murakoze cyane nk'uko mugenzi wanjye Bahati yabivuze urubyiruko rufite ubumuga rurimo ruhura n'ingorane zitandukanye ushingiye no mu bihe isi irimo ndetse n'igihugu cyacu iki kibazo cya korona bimwe rero mu bibabangamiye cyane cyane harimo iki cyorezo kirimo gifata iminsi myinshi nk'uko twabibonye hakazamo lockdown hanyuma niba umujene yakoraga muri company cyangwa muri cooperative runaka bagabanyije abakozi bivuze ngo nibyinjira muri cooperative cyangwa muri company birimo biraba bikeya then nyiri company akavuga ati namwe mwabakozi mwe murabibona ni ukugabanya abakozi nawe rero ubitekereze ufite umujene ukoresha imbago ufite umujene utabona cyangwa se ugendera mu kagare abakoresha benshi iya mbere barimo bafata mu kugabanya abakozi urubyiruko rufite ubumuga rurimo ruraza mu ba mbere bivuze ngo uku ingamba zifatwa tehakore 30% nkeka ko kuva korona yatangira nta hantu turabona ko hari amabwiriza avuga ngo abakozi bongere bakore 100% rero namwe mwibaze umukoresha umaze umwaka akoresha abantu 30 arimo aranabahemba rero urubyiruko rufite ubumuga rurimo ruragenda rutakaza akazi bitewe n'izi ngamba ziriho zigenda zifata igihe kirekire abandi bajene bari baragize icyo bihangira nk'umurimo harimo gushaka za business ntoya bakora bitewe n'izi ngamba nyine igishoro kirimo kiraribwa bivuze ngo bageze kuri tension yuko imirimo yahagaze barimo barahura n'imbogamizi z'igishoro gura n'imbogamizi y'iseta ukabona rero ingorane zo zirimo ziraba ari nyinshi cyane wenda bigenda bitandukana kuri revo bitewe n'icyiciro cy'ubumuga kuko nk'urubyiruko rufite ubumuga bwo kutabona bototari
barimo baratakaza akazi ari benshi. Yego. Urubyiruko rufite ubumuga bwo kutumva bo namakuru ntibayazi, wenda na mbere nakazi ntabwo bakabonaga. Rero ibyo ngibyo ukabona ko iki cyorezo kirimo kiragira ingaruka nyinshi cyane, aho ahubwo ibyo twibwira yuko nitutafatanya twese hamwe kugira ngo ingamba zifatwe, abajene bafite ubumuga bari bafite icyo barimo bamarira sosiyete biraza kurangira bahuye n'imbogamizi zo kwitwa abashomeri burundu. Simo anga umuntu yakibaza ngo hagendewe ku bumuga cyangwa se kuri ibyo byicaro maze kuvuga, harimo harakorwa cyangwa harimo haratekerezwa iki? Kuko urubyiruko rurimo ruratakaza akazi n'ubundi ni rwinshi, hashingiwe no kubadafite ubumuga nabo barimo baratakaza akazi kandi mu ngeri nyinshi zitandukanye. Iyo babibabwiye nyine mukora iki? Yego. Ya ngira ngo nkuko Bahati yabitangiye abivuga, uwezo youth empowerment, iryo jambo empowerment rivuze kongerera urubyiruko ndetse n'abana ubushobozi. Ikirimo rero gikorwa ku ruhande rwa uwezo no kugezaho abajene bafite ubumuga amakuru, kuko murabona programme zitandukanye igihugu kirimo gishyira mu bikorwa. Rero zimwe mu mbogamizi ni kubona amakuru. Yego. Kubona amakuru ku rubyiruko biracyari hasi. Rero twifashishije urubyiruko mu turere dutandukanye, twifashishije platform dufite kuri za social media kubabwira uti amakuru aya naya arahari. Hari gahunda wenda muri sako n'urugero, hari gahunda ku karere, so tukagerageza kubagezaho amakuru, ari nako tugerageza kwa approachinga izindi nzego aho ayo mahirwe ari, kugira ngo nabo babashe kuzirikana urubyiruko rufite ubumuga. Ibyo ngibyo tukaba tubishigira no kubushakashatsi twabashije gukora muri iki gihe cya corona. Yego. Tukagaragaza amakuru abajene batanze twifashishije inzego navuga za uwezo mu turere, hanyuma ayo makuru y'amahirwe ahari akabasha kuba yagezwa ku rubyiruko, ndetse tukanakurikirana ko za nzego zibanze babafatanyabikorwa nabo babashije kuzirikana ko umujene ufite ubumuga nawe akeneye kugerwaho na serivisi zitandukanye. Shakungana na Burundi gato kuri by'umwihariko icyo tumaze gukora ko nibo tukibitangira kuri urubyiruko rwagiye rutakaza akazi n'utagezwa n'amakuru, mu rwego rwo kugira ngo tunababone hafi kuko abantu bari baragiye batatana rimwe na rimwe kubera n'ibibazo bafite, ugasanga abantu barihebye bariguze. Ubu tumaze gushinga amatsinda atandatu y'urubyiruko rufite ubumuga mu mirenge itandatu, ubwo ni mu turere dutatu ari two twatangiye mu byikubitiro, Rusororo, no Akarere ka Gasabo, Akarere ka Kicukiro na Musanze. Twahisemo imirenge ibiri ibiri itangiriramo duhuza urwa rubyiruko rufite ubumuga. Twaruhuje tugira ngo nk'uko Simoni yari abivuze tuganire ku ngaruka barimo guhura nazo n'ibyifuzo byabo. Birumvikana ko nk'abari igishoro uyu munsi n'ibibazo byinshi bagifite n'ubundi by'imibereho ya buri munsi, nubwo hari gahunda hari ryo gutanga ibiribwa, tunashimira leta ko yatekereje kuri ubu buryo, ariko hari abajene usanga kugeza kuri uyu munsi bitarabageraho. Impamvu ni ya makuru. Amakuru ahatuye ntibamuzi ko ari muri ba bantu bafite ubumuga bakeneye gufashwa. Noneho burya hano bo twanirengagiza ko burya abajene ni umujene, abagomba no kuyumvamo cya cyizere. Uko asohoka sa hari igihe abona bakeka ko bafite n'ibimutunga mu nzu, hari noneho n'abayobozi bataragira imyumvire yo kumva ko umunyarwanda ashobora gufashwa akabone n'ubwo yaba asa neza igihe cyose agomba guhabwa ubwa bufasha. So ari abacyo babona muri yandorerwamo yuko abantu bafite umuga bafite abazungu babitaho, hari imvugo zivuga gutyo ngo hari imishinga hari nka za uwezo. Birumvikana ibyo twakoze harimo no kubaha amafunguro muri iki gihe cya COVID, nyirango twageze ku bajene bagera muri 500 n'imiryango y'abana n'urubyiruko bafite umuga nabo bagera muri 500 muri iki gihe. Ariko icyo nashaka kuvugaho nuko hari nabo twagiye dutera inkunga ku buryo bw'amafaranga kugira ngo batangire kugira bike y'abakora mu rwego rwo kwizahura, ariko banakoreye hamwe, bityo nihaboneka n'ubushobozi cyangwa n'ubwunganizi buturutse mu murenge baze basanga ba bantu bari hamwe. So icyo numva ari n'uburyo bwiza bwo gukomeza guteza imbere rwa rubyiruko, kuko muri ryatsinda
tuganiramo ibibazo by'ubuzima bwabo tukaganiramo ya mahirwa hari ariko cyane cyane no gukomeza no kubashishikariza kwirinda covid ko ntago covid rero abadafite umuga gusa ariko n'abafite umuga nkeka ko nabo bashobora kuba ari mu bo yahitana nubwo tutarumva by'umwihariko ngo mu bantu bapfa buri munsi harimo n'abana bafite umuga mu kubasha kubageraho urabikora gute nanone ubwo ndashingira nyine n'ubundi n'imbogamizi za covid 19 murabasha kugera ahantu hose hari message nakiriye y'umuntu uri ngoma ufite ubumuga bwo ufite ubumuga bwo kutumva na yakiriye muri ngoma mu rwa ryarangiye ku kwa gatanu nayakiriye kuwa gatandatu urumva we deje ashobora kuba atari yanamenye ko kuwa gatanu baraye babikuyeho ambwira ati abantu dufite umuga wo kutumva azi kwandika yarize ariko ubwo yanize buriya yari yanabisomye byanze bikunze hanyuma cyambwira ati abantu dufite umuga wo kutumva nta biryo turimo kubona ati bimeze nabi cyane ndabihuza rero n'icyo kibazo narimbajije murabasha kubageraho akoze cyane nibyo koko nkuko ubwo muvandimwe yabivuze hari abantu batagerwaho n'amakuru usibye wenda nabo no kugera ku miryango y'abantu bafite umuga muri iki gihe cyaguma mu rugo kubera ingamba ziba ziriho biba bigoye wenda reka mbivuge ku ruhande rumwe ni mu rwego rwa protection y'imiryango y'abantu bafite umuga kuko nkatwe twirwa tugenda hirya no hino ni twebwe kenshi dushobora kuba twanayishyira wa muryango w'abantu bafite ubumuga tukaba twanabanduza icyo wenda muri ubwo buryo bwo kwirinda gukwirakwiza covid ni ibintu byumvikana ariko nanone hari abakeneye kutamugeraho kugira ngo ujye kuba wamwegera cyangwa se wagira ute mu buryo bushobora kumwanduza ariko ndavuga kumugeraho akabasha kubona icyo akeneye cyangwa se niba ari n'umuvugizi mumukorera akabasha kubibabwira umwana imwamuhamagara rega biranashoboka no kumuhamagara kuri telefone nibyo nka wezo ntabwo wenda twe dufite n'umuryango ukiri muto ukiyubaka ngo tumaze imyaka nk'itandatu bumwe mu buryo rero budufasha mu kugira ngo tugere kuri rwa rubyiruko n'abana n'ubundi ntibiciye mu bakoranabushake b'urubyiruko rufite ubumuga so ni sisiteme twubatse hashize imyaka igera muri itanu aho tuba twarashatse umujene ufite ubumuga umwe cyangwa babiri muri wa murenge tukaba amahugurwa yose ashoboka tukaba ibikoresho bikenewe nk'ubu muri covid ni nabwo bwa mbere twari dutanze amatabuleti mu rubyiruko rufite ubumuga hirya no hino kugira ngo rudufashe gukusanya aya makuru no gukurikirana hanyuma no gutanga amatelefone twatanze amatelefone mu miryango y'abana bafite ubumuga kubera ko wasangaga bigoye mu gihe cya covid kugira ngo tumenye wa mwana dukurikirana abaye hate tumenye wa mujene dufasha abaye hate mu gihe cya covid 19 cyane ko ingendo zitari zemewe n'uyu munsi haracyarimo inzitizi muri ubwo buryo rero niho noneho twanashyizeho n'umurongo utishyurwa 40-10 40-10 ni umurongo ibi nibyo twagiye dutekereza covid imaze kubaho ntabwo twigeze tugira mbere ariko kubera ko abantu barakeneye kuvugana natwe dukeneye kuvugana nabo ubwo hano twibuke ko hari abantu batazi gusoma no kwandika usanga umuryango ababyeyi ntibazi gusoma no kwandika ugasanga wenda undi munyamuryango wabo nawe ntazi gusoma no kwandika igishoboka cyonyine ni wa mujene ubegereye aho rero niho uburyo bwo guhanahana amakuru dukoresheje ikoranabuhanga cyane n'amahugurwa twabageneraga ngira ngo n'igihe gishize cyose dukora twakoreshaga ikoranabuhanga bwabaye uburyo bwo kumenya ninde ukeneye ibiryo ninde ukeneye gukorerwa ubuvugizi ninde ukeneye ko leta by'umwihariko uturere tumufasha kumujyana i Gatagara kumuvuza hari aho byagiye bikorwa tunashimira uturere dukoreramo nka Uwezo ariko noneho by'umwihariko ni nande ukeneye kuba yakorera ubuvugizi mu nzego kugira ngo abashe kuba yarindwa wenda ntabwo twavuze ku kihohoterwa rya hato na hato rikorerwa abana n'urubyiruko rufite ubumuga miryango numva n'ubusanzwe umuryango ntiwamwumvaga neza ntibanamwakiraga bari baragize amahirwe yaragiye ku ishuri none aragarutse yicaye aho ngaho so kuri wa muryango ufite imyumvire nk'iyo uba harabarambiye pe kuko bahora bakwibutsa ko n'ubundi ntacyo umaze ayo rero niyo makuru twakira
biciye muri rwa rubyiruko rw'abakoranabushake biciye no kuri wa murongo wa Uwezo utishyurwa hanyuma igishoboka tukagikora birumvikana dukorana n'inzego zitandukanye mu byakomeje kugenda bivugwa harimo gushaka makuru cyangwa se no gutanga makuru nje kwibaza ntayo makuru mushaka nayo mutanga nibura usibye wenda hajya hagaragara mu bihe bya covid mwagiye mugerageza gufasha mutanga kuri bakeneye wenda kuvuzwa n'ibindi bitandukanye ubu bushomeri ko bigaragara ko bushobora kwiyongera ari nayo ingingo turiho mu by'ukuri mu makuru mwabashije kwegeranya agendanye n'ubushomeri abo ari kujya mu bushomeri ariko bafite ubwo bumuga murateganya kuyamaza iki ya ngira ngo amakuru mbere na mbere umuntu ukurusha makuru burya abakurusha byose rero kuba dufite imbogamizi zihari ku rubyiruko rufite ubumuga cyane cyane ku bigendanye n'akazi icyambere amakuru arimo adufasha n'ubu ngubu kubitangariza abanyarwanda batandukanye harimo abafata ibyemezo harimo abayobozi wenda nagwa nk'urugero mu minsi yatambutse nakiriye message y'umuyobozi umwe wa karere ambwira ati hari ati mu rubyiruko mufite nta wizi ibingibi bivuze ngo dushingiye ku makuru dufite tuzagenda tuyakoresha mu buryo bw'ubuvugizi mu buvugizi kuri leta mu buvugizi kubandi bafatanya bikorwa kugira ngo zambogamizi urubyiruko rufite zigende zibasha kuvaho wenda mwunganiye ngira ngo ni n'amahirwe twagize ko mwadutumiye bidukoresheje n'ubundi mwebwe mudufasha kugera kure ubutumwa buzagera kure koko ariko turanateganya gutegura n'ibiganiro n'abo bireba by'umwihariko ubwo n'inzego zifata ibyemezo nk'uko Simoni yabivuze birumvikana ko inama y'igihugu afite umugabo turanakorana ubushakashatsi barabuze twamaze kububamurikira ariko cyane cyane na za minisiteri zishinzwe kuzahura ubukungu ubwo by'umwihariko ni nka Minecofin urugero Minecofin nk'ishinzwe cyangwa ifite ikigega cyangwa yashyizeho gahunda yo kuzahura ubukungu ni ibintu byiza cyane ni nacyo kiri muri no byifuzo twifuza nibura nubwo wenda hari ibikorwa bihari birimo guterwa inkunga mu kugira ngo byongere bizanzamuke cyane cyane ibikorwa bigari imishinga migari ariko n'imishinga mito mito y'aba bantu cyane ko baba ari na benshi abantu bafite ubumuga nabo ko hashoboye gutekereza kumenya neza ninde watakaje akazi ni akazi yari afite ko bimwe mu byo twabazaga niba yari afite akazi mbere akazi yari afite ubundi kari gateye gate ese cyari ikiraka kari akazi k'igihe kirekire cyangwa kari akazi kadahoraho uyu munsi bihagaze bite yifuza iki aho rero niho ngira ngo ahari nk'uko Simoni yari avuze umuntu ukurusha amakuru ayo makuru twifuza ko yanaherwaho kugira ngo n'abatanga yankunga ko cyane ko ubu hari ibikorwa byinshi birimo gukorwa ni relief ni bya bikorwa bya humanitarian abantu barashonje nibura bahabwa icyo kurya yanzara igabanuke bashobore no kujya gushakisha ariko ibirenze ibyo kuko iterambere ryo covid wa mugani nk'abahanga baravuga ko tuzabana nayo igihe kirekire umuntu ni umuhe ibyo kurya ejo bizagenda gute so cyane ko nanashimiye ko mwatanze ingero kuri nka NPC abantu bafite umugabo bashoboye gukora byinshi iyo ugiye kubikorerwa yagize uruhare mu byo akorerwa kandi bishingiye ku bushakashatsi nk'ubu ngubu atari ukuvuga ngo kubera ko ufite ubumuga wenda gahunda igezweho ni ugutanga ihene wowe ntiwazishobora reka tuguhe inkoko aho hari aho bikorwa hirya no hino cyangwa amafaranga aje ni menshi ntabwo mwayabasha pe reka tubageneremo makeya ko n'ubundi muzayarya so ibyo rero myumvire nk'iyo niyo ubushakashatsi twakoze bugenda bugarukaho cyane ko hari niba agomba no guhinduka no mufata ibyemezo no muri rwa rubyiruko nyirizina nabwo ubu turakomunusiyo tugakoma n'ingasire ubwo bushakashatsi bwatangiye ryari bwa busozwa ryari murakoze ubushakashatsi twabukoze kuva mu kwezi kwa munani 2020 tubukora twifashishije ikoranabuhanga amatelefone no gukoresha iyi platform bita Kobo
hanyuma butangira mu kwezi kwa munani tubusoza mu kwezi kwa cumi hanyuma mu kwezi kwa mbere turabumurika dufatanyije na NSPD rero so, n'ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko nk'uko Bahati yabivuze bugaragaza amakuru y'ibanze y'ingorane n'imbogamizi urubyiruko rufite ubumuga barimo bahura nabo mu byo mwasanzemo twagiye tubigarukaho ariko se ahantu umuntu yakwibaza wenda na mbere yo kubona resulta ibyavuyemo ikibazo cyabazaga ngo iki kugira ngo buri wese yumve aho byaganishaga ya ubundi tumaje kubona ingorane igihugu ndetse n'isi turimo za COVID ubushakashatsi bwavugaga ingaruka za COVID ku rubyiruko rufite ubumuga muri gahunda y'umurimo rero ikibazo cyarabazaga kiti mbere yuko iki cyorezo kiza wari ufite akazi nkuko Bahati yabivuze akavuga yego cyangwa hoya akazi wari ufite kari kameze gute ese wari ufite kontra wahembwaga ku munsi byari ikiraka akabisobanura hanyuma se aho uyu munsi tugeze kuko ubwo tuzirikane ko twe twabukoze amezi atandatu ashize icyorezo kigeze mu gihugu so rero ibyo bibazo nibyo bagendaga basubiza ubwo aho nashaka kugera kwa rukureba ngo abo mwasanze bari bafite akazi nabo mwasanze batari bagafite mu compare ibyo byiciro byombi mu bigereranye mwasanze bakubititse gute cyangwa bagizwe izengaruka ya so muremera nifashishe ubushakashatsi nyirizina mbahe imibare ifatika aho nyirizina twageze ku rubyiruko rusaga 209 mu turere tugeze muri muri dutanu hanyuma warumbajije ati se urubyiruko rwari rufite akazi rukagakatakaza ndetse n'abakagumanye n'abatari bagasanganywe n'abatari bagasanganywe iyo uvuga ndashaka kureba ku ngaruka bahuye nazo muri babandi muri imwe bwo hari kuba hari umuntu ufite reka ntangurije rumve hari umuntu warusanga mu kibazo ndetse hari ugusongwa wari urwaye hari umuntu hari umuntu warusanga ari umushomeri sibyo n'ubundi COVID ije imwongerera ariko hari n'uwari ugafite wagatakaje ari muri question yo nk'uko bivuze barabaza ati wari usanzwe ufite akazi arimo yego nayo inarimwe uwo yawe noneho arasiga aha uwo wari usanganywe oya yego ntiwawe ya byumvikanye cyane so iyo urebye ku bajene bari bafite akazi twabashije kugeraho ubwo nimvuga akazi mwumve akazi akariko kose kamufashaga kubaho bari 71% ya ni ukuvuga mbere yuko COVID iza byabafite ubumuga urubyiruko bose bari 71% hanyuma nyuma yaho rero COVID iziye ibibazo bigatera mu makampani no mu makoperative abatubwiye ko deja bagatakaje muri aho ngabo 71% byahise bimanuka cyane baba 20%. Ni ukuvuga abakagumanye babaye 20%, 51% baragatakaza kandi ubwo ni mu kwa munani munini amezi atanu gusa nari mu mezi nk'atanu ubwo ni mu gihugu hose cyangwa ni kuri bamwe bafatiweho ni kuri bamwe twafatiweho ubwo ni sampo nyine mwafashe ni sampo mu gukora ubushakashatsi wenda hano tunongeyeho hari n'itandukaniro no mu bakobwa n'abahungu abakobwa baragatakaje cyane kurusha abahungu nanone hakagenda habaho no mu byiciro by'ubumuga usanga abafite nibura ubumuga bw'ingingo bo bari mu bakagumanye benshi kurusha abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga n'abafite ubumuga bwo kutabona nk'uko n'ubundi ibyo biri mu byiciro bikunda guherwaho cyangwa n'ubundi usanga muri abo 71% bari bagafite n'ubundi bari bake bagafitemo
Okay. Aha, kuva icyo gihe mu kwa munani tugeze mu kundi kwa munani. Bivuge ko igihe kigishize n'ubundi ni kinini. Nta bushakashatsi ubundi burakorwa yego. Ariko amakuru mwakira nyine noneho na cyane ko n'ubundi ariko kazi kanyu ka buri munsi amakuru mwakira ameza ate aza bageraho ate nubwo tutari babazimi bare ngo bimeze bite. Yego Simon. Kugeza uyu munsi amakuru twakira ntabwo navuga ngo ni meza cyane kuko imbogamizi zo ziracyahari n'ingorane ziracyahari. Wenda rubaje uti amakuru muyakira mute? Icyambere tuyakira binyuze muri bwa buryo bwo guhamagara Bahati yavuze muri kuri za social media tugenda duhuriraho bagenda batugaragariza imbogamizi zihari. Hanyuma rero uko uyu munsi bimeze ntabwo urubyiruko rufite ubumuga ntabwo narwo rwasigaye kubona ko dukwiye kwiadapta cyangwa se kwisanisha n'iki cyorezo nabo dushingiye yuko hari ibyo bashoboye twirinda yuko tubahitiramo ibyo bakora nabo batangiye kwisanisha n'imibereho turimo twese ariko bakagenda bahura n'izo mbogamizi zo kubona nyine icyo nakwita nk'itangiriro ariko mu by'ukuri ntabwo nabo ntabwo bakurubajije amaboko kugira ngo noneho binjire muri gahunda yo gusabiriza ahubwo nabo barimo barifatanya n'abandi nubwo izo mbogamizi arizo duharanira yuko zikwiye kuba zivaho kugira ngo babashe kwibona no kwisanga no kugira uruhare muri sosiyete. Imibare yamanutse gutyo ubwo ntiyabiteye ikibazo kikomeye cyane ko n'icyorezo cya COVID kiracyahari n'ubundi muri ubu bushakashatsi bwo wenda nta mufite cyangwa mukomanga mukuvuga muti birakomeye ko niba abantu 51% ku ijana muri 71% basha gutakaza 22% ku ijana iyo yaba ari imibare ikomeye cyane kuko n'ubundi ntituramenye iki gicyorezo kizashirira. Ya ni imibare ikomeye cyane ikwiye twese no kuduteza impagarara mu mitima bitewe n'inshingano dufite ariko icyo tukwiye kurangamira twese imbere ni uguharanira yuko ibyiza cyangwa se iterambere gahunda z'igihugu bahatigeze kuvuga Minecofin iyi gahunda y'igihugu ya National Recovery Plan ikaba ari gahunda idaheza kuko iyo uyirebye ubona ko ifite intumbero yo kuzahura ubukungu rero ni ugufatanya twese kugira ngo n'abategura iyo gahunda aya makuru babe bayafite bavuga bati nyabuna mu bantu ijana duteganya tuzirikanemo n'urubyiruko rufite ubumuga mu bantu bangahe duteganya tuzirikane n'abantu bafite ubumuga rero bahataho ngo bihagaze gute nacyo mu gicoro twagiye tubona ibigega nzahurabukungu twabonye mu nganda ndangamuco by'ubuhanzi twabonye mu bukungu twabonye bite mu bafite ubumuga haba hari ikiri gukorwa kugira ngo hari amamiliyoni menshi miliyoni 300 zashyizwe muri izo nganda zimwe buze bite mu bafite ubumuga mu gihugu hari ikiri kuvugiza buri gukorwa cyangwa naho hari ikiri guteganywa. Murakoze cyane ngira ngo ni nacyo kibazo dufite ntawe uratugezaho wenda nka Uwezo muri aba bajene dukorana nabo mu turere turenga icumi ntawe uratubwira ko yagezweho n'izo gahunda n'izo porogaramu zihari cyane ko azongera ngo gikomeye cyane twanahereyeho n'iya makuru ariko nanone unarebye usanga uyu munsi umuntu urimo kuzahurwa niba n'uwagerageje gupasestinga kunamba kugira ngo ntahibagirane agakomeza yenda gusunikiriza gahoro gahoro wenda abakozi bakagabanuka bakamwongerera abakozi cyangwa ibikoresho ariko kibazo gihari urubyiruko n'abari bafite ibyo bakora byararangiye abenshi muri ya mibare Simon yatweretse so biragoye rero kugira ngo uwo muntu azanatekerezweho ko ahari hanyuma ikindi wenda tubona gishobora kuba kinabitera nta uburyo gutekereza kuzahura ubukungu nuko n'ubundi gutekereza ko wa muntu urimo kumushoramo nawe agiye kugira icyo amarira igihugu yego ariko biracyagaragara ngira ngo biri no mu myumvire y'abanyarwanda noneho muri iki gihe cya COVID
yuko abantu bafite ubumuga bagomba gufashwa. Gufashwa ntabwo ari ugufashwa abenshi batekereza ko ari ugufashwa wenda kumuha icyo gishoro, abona ugufashwa kumuha ibiribwa. Yego. Mu by'ukuri yego ibiribwa turabikeneye kubera ko turashonje, ariko dutekereze n'ibirenze amafunguro. Wa muntu koko niba ari ukuzahora ubukungu turebe icyo yakoraga, then bya bigega koko ayo mamiliyoni atari na make, ngira ngo n'imiryango itari ya leta za ONG miryango mpuzamahanga nabo bagiye bafite uburyo bagenda bafasha abantu bakorana nabo, ariko n'ubundi kibazo twakunze guhura nacyo kuva mbere, usanga n'ubundi urubyiruko bafite umuga no muri gahunda zihari zo guteza imbere urubyiruko muri rusange, yaba ari ibikorwa n'inama y'urubyiruko muri za structures zayo usanga bikiri hasi. Hanyuma yagera kubikorera nk'uko Simon yabivuze, usanga umuntu ufite umuga rwose we azategerezwa nyuma noneho ku miryango itari ya leta, miryango mpuzamahanga n'ubundi usanga bakorana n'abandi bagaragara. Yego. So icyo rero gishobora gutuma nibyakabaye bigira guhindura imibereho y'urubyiruko bafite ubumuga bitabagera kubera n'imyumvire nk'iyo. Ariko muri make gahunda nk'izo ntago ziragera ku rubyiruko rufite ubumuga muri rusange. Turacyari mu kiganiro biravugwa rero niyo ngingo turimo turagenda tuganiraho igendanye n'ubushomeri ariko mu rubyiruko cyane cyane rufite ubumuga. Twavuze yuko tuza kuza gufungura ikiganiro ku buryo bwagutse, nawe ukaza kuza kuduha igitekerezo cyawe bitewe n'aho uherereye n'uko ugenda ubibona. Fata umwanya dutumikire MTN Rwanda, hasigaye mu kanya tugaruke dusubira mu kiganiro mu buryo burambuye, ariko noneho tuza no guca no muri ubwo butumwa bwanyu. Muri aka kanya ushatse watwandikira hakiri kare kugira ngo tuze kuza kuba dusoma ubutumwa bwanyu, ndetse n'imirongo ya telefone turagaruka twayifunguye. Ubwo muraza kuduhamagara kuri 0785 83 24 62 2, tugaruke ubwo mu kanya. Uri kwitinza kwa kubizi ko tike yawe umaze kuyikoresha mu guhamagara. Ese ntabwo bize nyina bonye inyongera ya 20% kubera ko naguriye amayinite kuri momo ngo kanda akanyenyeri 142 akanyenyeri mu rwego ugura amayinite na momo kugira ngo uhabwe inyongera ya 20% muri promo ya ongezwa na momo. Just a little while. Open your eyes and just look at the day. You know you'll see things in a different way. Don't stop thinking about tomorrow. Don't stop, it'll soon be cyariyo mu kiganiro biravugwa turagarutse ni ingingo n'ubundi tukiriho iriya igendanye n'ubushomeri ariko mu rubyiruko rufite umuga. Nibyo turacyaganira ku bushomeri mu rubyiruko rufite ubumuga, tureba ingaruka bagiye bahura nazo, ingaruka urubyiruko rwagiye ruhura nazo zitewe na COVID-19 mu bijyanye no gutakaza akazi. Mwumvise hashingiwe ku bushakashatsi bwanakozwe na Uwezo,
harimo byagaragaye ko bamanutse cyane mu bari bafite akazi bagera kuri 71% bakamanuka kwenda kugera kuri 20% ni umubare munini cyane aho rero icyo gihe kandi hari hashize amezi 5 hafi 6 gutyo ubu ngubu hashize umwaka hafi n'igice turibaza tuti abafite ubumuga abari bafite akazi rubyiruko ubu ngubu umubayeho mute aho muherereye bimeze gute ese hari ababageraho bakababwira bati dora mahirwe ngaya nubwo yemeze gutya na gutya nubwo covid byagenze gutya na gutya ariko ubwo ndivugira nko ku nzego z'ubuzi bwite bwa leta yego kuko niyo miryango rega mpuzamahanga itari ya leta nayo ikugeraho kubera ko hari uwayoboye kubera ko hari uwababwiye ati uyu muntu aba bantu iki kiciro cy'abantu dufite ni mubagereho bakeneye rwose inkunga bakeneye gufashwa baka bagizweho ingaruka na COVID-19 kandi erega bafite ubushobozi bwo gukora icyo ni leta igomba gukora approach bivuze iki rero namwe aho muri muduhamagare aka kanya tuvugana rwose telefone reka dusabe Isaac ayifungure ku buryo uza wese amwitabe n'organize radufasha Isango Star arohare uza rwose bamuduhe iki gice cya kabiri cy'ikiganiro muri iyi minota dusigaje harabaho kugenda tuganira aho muri kuko ibyinshi ndumvaka tubyikurire kuri tele si byose yego yumvikana rero kuri wo udukurikira kuri radio rwose n'ufite uwo begeranye azi ko afite ubumuga kumva uko ashobora kuba atarimo kumva ikiganiro namutangira igitekerezo cyangwa yandike cyangwa cyatwandikire kuri WhatsApp ni nomero yihe kuri radio abari kudukurikira kuri radio yabari ku 5/5 cyangwa 91/5 muratwandikira kuri 0785 8324 6 iyo ni nimero utwandikira wasikira duha igitekerezo cyawe ho Isaac amaze kufungura telefone kuri page ya Facebook no post iriho rwose ibitekerezo ndi kugenda mbona ariko benshi badusuhuza baturamutsa ubwo naho mushobora guca mukatwandikira nta kibazo na gitoya nasigaye tukaza kuza guca muri ibitekerezo byanyu bitandukanye nibyo turagenda twakira ibyo bitekerezo kugira ngo tubashe kumva natwe ese bimeze bite ahangaha aho muherereye mubayeho mute ese ibisabwa byose cyangwa se uretse no kuba mwenda mwaratakaje akazi hari uburyo bundi mwagiye mugerwaho mugatekerezwaho kuba mwafashwa turacyari kumwe rero na Bahati Omar akaba ari umuhuzabikorwa Uwezo turacyari kumwe na Muhire Simon Pierre akaba ari umukozi muri Uwezo ushinzwe by'umwihariko urubyiruko rero nirwo turimo kureba imbereho yabo bwana Bahati ku bijyanye no kwihangira imirimo ibyara inyungu habayeho gutakaza akazi yego nanone kandi ntitwirengagije ko kugira ngo wihangire umurimo ubyara inyungu bisaba n'ubundi igishoro nanone kandi wakaba ivuga uti kirava muri ka kazi nakabaye nkora ariko sinema kugakora kwiga umushinga ushobora kwiga ni kimwe no kubona igishoro ni ikindi ku bijyanye no kwihangira imirimo hari abatekereje kuvuga bati nubwo ubushomeri bugenze gutya bitubayeho tukirukanwa mu kazi twahembwaga ariko reka dutekereze umushinga wadufasha nibyo koko murakoze ngira ngo nk'uko mugenzi wanjye yabivuzeho sibenda n'urubyiruko bafite ubumuga n'abandi banyarwanda hari abagiye batekereza mu buryo butandukanye n'uko twatekerezaga mbere y'uko covid iba hari ibyo tutakoraga uyu munsi turimo gukora ubwo ndatanga nk'urugero rw'urubyiruko rwo mu karere ka Musanze urugero ubwo hari n'ahandi ubwo ni urugero ntaze nko mu karere ka Musanze harimo urubyiruko rwacuruzaga ariko kubera igihe bamaze badacuruza
bituma ubucuruzi bwabo buhagarara yego ubwo ni bwa bucuruzi bivuga gucuruza ntimwumva mangazini ubwo tumve koko bwa bucuruzi bugitangira cuza amandazi ama biscuit wenda usanga igishoro kitarenze ¥50,000 ariko aho twatangiye gukoranira nabo tubereka andi mahirwe ariko tunabashishikariza ko batekereza birenze ibyo batekerezaga mbere cyane ko hano harimo n'urubyiruko rwajyaga rubaho burya ruko rwitabiriye nayo n'izo nama twajyaga dukora hirya no hino cyangwa n'abandi bafatanyabikorwa bakamuha bitanu bakamuha icumi ukwezi aka gukarangira yibitse ¥50,000 bye nta nicyo yanakoza kumva ko birangiye none inama zarahagaze harabanyaga bazi Kigali no mu mikino iyo bafite ubumuga muri NPC yayiteguye akagira icyo asagura ku cyo bamugeneye none nayo yari impano ikamutunga yego nta bigihari ariko harabahisemo none uburyo bwo gukora ya mirimo reka mvuge imirimo serivisi z'ingenzi gucuruza za airtime ubwo ni za meet you kubera ko buri gihe irakenerwa wa mujene reka boutique kubera ko boutique niba nafungura bazamuhagarika ariko none nashyiraho umutaka wa MTN cyangwa n'ikindi kigo arababitangiye muri ubu abandi bo bagiye mu buhinzi karere ka Musanze na karere kera ibiribwa byinshi harabishize hamwe bakodesha imirima yego bahategereje ibyifuzo by'uko badafite igishoro cyo gukodesha wa murima n'ibyibanze turabe bashakira ariko harabagiye mu bikorwa noneho by'ubuhinzi n'ubworozi kubera ko ubuhinzi covid yabihari yabidahari niba ari season yo kwera izeza kandi abahinzi bakomeza guhinga birumvikana bo bayeza yamabwiriza so hari ubwo buryo abantu bagiye batekerezamo butuma bakomeza gukora cyane nk'ubuhinzi kubukora wenyine uko nabibonye nk'abari abaje no muri Musanze biragoye ko bafashe imirima minini harimo bahisemo korora ihene harimo bahisemo korora intama uyu munsi baziguze kubera ko intama wenda cyangwa amatungo bisaba ko yitabwaho yahirirwa bagiye bazigabagabana umwe agatwara ebyiri undi agatwara eshatu bituma bakomeza kuguma muri ka kazi ikivuyemo rero bagisubiza n'ubundi muri cya kigega muri za konti zabo bafunguye muri sako bagakomeza kwiguriza muri ya mafaranga yabo nayo twabahaye birumvikana n'ayaba ariko bakomeza kuyongera ntabwo twabahaye tuvuga ngo ni inkunga wenda ahangaha nacyo kiri mu bintu bishobora kuba byaradindije iterambere ry'abantu bafite ubumuga abantu bafite ubumuga benshi bagiye babona inkunga zitandukanye yego inkunga z'amafaranga rwose abantu ba Canada marara reka wenda ubwo n'abari buze guhamagara baraza kutubwira uko babitekereza ariko binatuma noneho na ya nkunga gato twitawe muntu wenda uje kumva Samo Star aro aro waramutse neza wongera ijwi yego gerageza kongera ijwi kugira ngo twumve neza telefone yawe sinzi ukuntu uyitsindagiye cyangwa se uyegereye cyane ntabwo turi kumva neza nshobora kuba kiryamye cyangwa se ari imodoka ukuntu hafi sinzi wakomeza niba hari umujene ukiryamye amasaha reka tubakangure umva mu buryo avuga rwose ameze nk'undi ahari Samo Star aro yego yego waramutse neza mwaramutse niba udukurikiye uri kuri televiziyo gabanye maramo volume ntabwo twakumvikana volume irimo ok wakomeza duha igitekerezo cyawe ukomeze tukumve neza washakaga wafunze radio se banza ufunge radio cyangwa televiziyo banza ugabanye radio cyangwa televiziyo komeza igitekerezo cyawe tubwire turimo kukumva
Bishobora kuba byaratumye abantu badakura amaboko mu mifuka noneho bikava kubagize mu zabukuru ubu n'abakuze bafite ubumuga bikagenda bikana umuco mu bakiri bato tunashimira yenda n'abagiye bagerageza gushyira amatsinda hirya no hino yigisha abaziretse bato Hello? Hello? Oui, allô, warumse? Urumva? Imana yakurikiranye ikiganiro icyo ari kutubwira cyo kuganiraho. Turimo turakumva ariko sinzi niba uri kuri gahunda y'ikiganiro. Izake nabayikuye kabisa. Yeah. Uziretse turazifatira rimwe mu kanya telefone. Ku buryo ngira ngo ahari tutaba nabitekerejeho neza ngo dufate n'ingamba ubuhanga birareba buri muntu wese utanga inkunga y'amafaranga. Cyane ko hari n'abagiye bahabwa inkunga y'ibikoresho kubera ko wa muntu umuhaye igikoresho cya miliyoni ariko ntabwo mu by'ukuri azi agaciro ka miliyoni akariko. Miliyoni ni iki ku muntu uyu munsi utarafashe n'ibihumbi bitanu ku buryo buhoraho? So iyo myumvire niyo turimo kugerageza guhindura nk'aho weza ubikiye muri ya matsinda y'amahugurwa dutanga no muri rwa rubyiruko rw'abafasha myumvire. Ariko niyo tugize amahirwe tukegerwa cyangwa tukegera n'inzego z'ibanze ku muntu ufite amafaranga agiye kuyatanga, hari inama tubagira. Izo nama ni nk'uburyo turimo gukoresha, turatanga amafaranga ajye kuri konti zabo ariko ntiyitwa yabo. Yego. Ayitwa amafaranga y'itsinda bigurizamo muri ya mafaranga bagakomeza kuyongera nk'igishoro cyabo, ntibizarangire na rya tsinda niba ari miliyoni ebyiri twabahaye urugero be kuyigurizamo yose ngo ashire uguzemo inkweto, imyenda, ukozemo umusatsi ku bakobwa n'ibindi birangirira cyane ko ari amafaranga twita iterambere. Ubwo n'abandi batwumva badukurikiye abafatanyabikorwa byiza mukora dutekereze muri uwo murongo. Mbere ko twakira ibibazo ku murongo wa telefone, hano hari umuntu wanditse ngo ese ko urubyiruko nyine rufite ubumuga kandi ruri mu bushomeri ruri mu gihugu hose, kuki mwahisemo gukorana n'uturere twa Gasabo, Kicukiro na Musanze? Ngira ngo nk'uko Bahati yabivuze urubyiruko rufite ubumuga, reka tubanze tunishimire ko nibura dufite icyo nakwita nka platform tuvugiramo duhuriramo nk'urubyiruko rufite ubumuga. Kuba rero dukorera muri utwo turere si uko tutifuza kugera mu gihugu hose, ariko kuko tukiyubaka tugishakisha ubushobozi impande n'impande, twahereye ku turere dukeya kugira ngo uko tugenda dukura tuzabashe kugera mu gihugu hose. Ariko icyo tuba duharanira ni uko ibyiza twagezeho tutabigumisha muri utwo turere, ahubwo byaguka bikagera no mu tundi turere. Reka dusubire ku murongo wa telefoni ngira ngo Isaac niba hari abariho noneho batangira. Wisanga Star? Allo? Waramutse neza? Yego, duhe igitekerezo cyawe twumve icyo ushaka kutubwira no kutubaza. Urakoze cyane. Urakoze, turagushimiye cyane natwe. Komeza no ku wundi muntu. Alo? Waramutse neza?
Oli? Ego? Ego? Mu miryango umusobanura neza mu miryango muhezwa amabute nango dawo na chiro uri hehe Gisagara muri Gisagara ari nabara umukozi ushinzwe afite umugara ya nibyo buri karere reka bakuyobore uburyo ushobora nawe kuba wabasha kwisanga mu muryango inzira wanyuramo ushobora kuba wenda atari uguhezwa ahubwo ari uko wenda bi reka bakuye inzira nyayo rakoze ngira yego ari bari kintu mifuza kubabwira yego ari gufatanya n'ikoza muri kwa muri mitoro yego akaba akantu kaza tsinda nyine abamugaye bashinzwe yego nani arangije umukozi aza kudukangurira n'uburyo dushobora kwiteza imbere arangije amafaranga yacu arayatwara inde wayatwaye ashinzwe icyo Teo ariko ni ukuvuga ngo yahise yigendera ashinzwe iki nyine yari umukangurambaga waturutse muri Nidoro yamaze kuza amafaranga arangije ahitabura yaturutse muri Nidoro yavugaga yuko nijoro ari Nidoro yamwohereje ni muwuhe mwaka umwaka turimo amafaranga yayahawe nande yariye ayo mafaranga yayahawe nande ni ukuvuga iryo tsinda ryari ukuborozwa kubera abafite imikorere yari amafaranga yagenewe itsinda ry'abafite ubumuga muri Gisagara yego niba bayakusanyaga kugira ngo wenda bagire ikintu bakurangira amafaranga be yazabazamura arababwira ati nimuyampe yarangije rero ahita yitwara kandi ntabwo ari twebwe ubwenge n'amatsinda ni yose niwe mwayahaga nyine ni muwuhe murenge murenge kansi baraza kubikurikirana ngira ngo wenda tunamusaba akiri ku murongo uze kohereza ubutumwa bugufi woherezeho na nimero yawe ya telefone kugira ngo iki kibazo kizakurikiranwe by'umwihariko yohereze ku iyihe nimero nubwo yakohereza ku yacu ya Uwezo 07 60 35 11 urabyumvise cyangwa ukaba wahamagara kuri wa murongo utishyurwa wa 40 10 aho niho horoshye cyane uwo niwo woroshye 40 10 abadukurikiye wenda icyo ushaka kuvuga kuri iki wa mugani ni uwo nahamagare kuri 40 10 niwo murongo azi guhamagara kuri 40 10 atange nimero bamwakire nta mafaranga agenda ni ubuntu hanyuma atange igitekerezo nako avuge iki kibazo uko kimeze baraza kubikurikirana nibyo gusa wenda icyo ushaka kuvuga bati rero kuri biriya noneho byo kugira ngo ati nisanga gute twakwisanga gute mu miryango y'abafite ubumuga abantu bafite ubumuga nta gaciro bahabwa niko avuze nibyo koko hari imiryango myinshi kugeza kuri uyu munsi ikibona umunyamuryango wabo yaba ari umwana urubyiruko ahangaha tutanatinya no kuvuga
n'abakuze shora ko ari umugabo ari we nyirurugo afite ubumuga ariko gasanga rwose nta jambo afite mu rugo iwe ashobora ko ari umugore ari umubyeyi ni mama w'abana ariko kubera ko afite ubumuga ugasanga ari ibyemezo byinshi atagira mu ruhare cyane ko n'umuryango umuryango aba yarashatsemo cyangwa bashakanye isanga hari giye batarangize banamwakira ko ari umukazana wabo cyangwa umukwe so ibyo biracyahari hirya no hino ngira ngo si n'ikibazo cyakemurwa yakunze kuvuga n'idoro yaba ari n'idoro cyangwa n'abanyamuryango bayo nka uwezo cyangwa n'abandi bafatanye ibikorwa yavuze n'idoro abavuze mwese abavuze twese yego ariko numva ko ari n'ikibazo uyu munsi cyakabaye kinakemukira ku nzego z'ibanze uyu munsi itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ko ryavuguruwe kugeza ubu ribuza cyangwa ryamagana ivangura iryo ari ryo ryose ubwo simvuze wenda ibyiciro byose ariko ivangura icyo ryaba rishingiyeho n'ihezwa mbese ako karengane umuntu yakorerwa yanakoreje n'imvugo ivuga ngo kubwirwa amagambo mabi nibyo koko no mu bushakashatsi dukora bwa buri munsi hari ubundi bushakashatsi twakoze vuba ha uyu munsi twirinze kuvuga uko nabwo nibugari bugaragaza uko abana n'urubyiruko bafite umugabo abayeho mu miryango buragutse cyane twumva testimonyaje zabo experience individual experience ni ibiki bivugira abahora nabyo umunsi ku wundi uko bukeye mu gitondo kugeza bwije umwaka ukarangira indi myaka uwo muntu abaye hate ubwo bushakashatsi rero bugaragaza ko nubwo hari byinshi birimo gukorwa ariko bigera kuri bake ari benshi rero kuva uyu munsi yicaye mu mwanya umwe uko basohotse uko binjiye bamwibutsa ko ntacyo amaze biracyahari abajene bagiye bavuga hanyuma kwinjira mu miryango y'abafite ubumuga nabyo ko ngo bitoroshye nabo namwe ngo murabaheza kandi ari bo mushinzwe sinzi wenda niba yavuze mu miryango y'abafite ubumuga cyangwa umuryango yavuze ko ni naho yahere yavuga no kuri uwo mukozi wa Nidoro watwaye amafaranga yabo yego ngira ngo wenda imiryango y'abafite ubumuga yo buri muryango ufite uko wagiyeho ufite n'ibigenwa biri mu mategeko shingiro yabo umunyamuryango ate ibi byo birumvikana wenda Nidoro yo ni ihuriro rihuza ya miryango irenga 13 y'abantu bafite ubumuga ibyiciro bitandukanye ubwo buryo ngira ngo sindi bubwinjiremo cyane ariko wenda icyo nshaka kuvugaho ni uko akenshi abantu bafite ubumuga buriya buri muntu wese aba agomba kugira ahantu abarizwa mu by'ukuri yaba ari umuryango nka uwezo twe turi open ni umuryango uri open ku rubyiruko upfa kuba uri urubyiruko bafite ubumuga kuba umunyamuryango nta n'ikiguzi bisaba nta n'umusanzu cyane ko tuba dutekereza ko wa mujene tugize amahirwe tukamumenya twebwe aho ubundi twe tugomba kugira uruhare mu kumuzamura ku cyo kubarira amafaranga icyo ngira ngo aduri ku murongo akwakira isahazana tujyanye yego icyo kubarira amafaranga ahubwo ntazana atinye no kwegera n'inzego z'ubuyobozi zimwegereye ubu reka tujye ku butumwa noneho duhere kuri nk'iresimo Pierre ubutumwa bw'umunsi burabuhe ubutumwa bw'umunsi bagenewe abadukurikije icyo nabwira abajene bafite ubumuga hari imbogamizi duhora nazo hari ibibazo duhora nabyo ariko iya mbere ni twebwe dukwiye guhaguruka tukagaragaza ibibazo dufite tukagaragaza imbogamizi tukanatinyuka ikindi ku cyo wari uhamagaye yaravuze twirinde ubutekamutwe buri hano hanze butwizeza byinshi twirinde kujya mu bintu two gushaka inyungu zihutiyeho aho bakubwira ngo urazana magana abiri icyo kintu uvuze nicyo singuciye mu ijambo hariyo umuntu aguprofitira mu kuba n'ubundi hari icyo ukeneye na duke wari ufite akatugutwara akwizeza no akwizeza ibirenze rero ngo bafite ubumuga birashoboka cyane hanyuma bahati dusoza ubutumwa rero wenda amasegonda make murakoze cyane ngira ngo ubutumwa bwa mbere ni ukubwira abanyarwanda bafite ubumuga urubyiruko covid irahari kandi mwebwe nk'urubyiruko bafite ubumuga mufite ibyago byinshi byo kwandura no kuzahara bitewe n'imiterere y'ubumuga bwanyu kurusha n'abandi bose dufate iya mbere mu kwirinda ariko nanone twumve ko inzego z'ubuyobozi zihari kugira ngo zitwumve
muzategereze ko uwezi zaza cyangwa ni doro nko bakomeje kubivuga ngo bakemure ibibazo mu gihe hari umuyobozi w'umudugudu uwisibo uwisibo n'ibyanga bya kagari kagari n'ibyanga ku murenge ba gitifu barahari n'ibyanga ubu natwe turahari tuzafatanya mwakoze cyane bwana Bahati Omar mwakoze Simon Pierre mwakoze cyane kwitabira ikiganiro bakoze kandi no muri Nidoro kudufasha kubona aba bantu kugira ngo tuganire kuko urumva ni focus ibikiganiro cyane kuri insanganyamatsiko wezo mwakoze by'umwihariko namwe ni ukuvuga insanganyamatsiko nk'izi zigomba gukomeza kugaruka na cyane ko ubu rero hashize n'igihe kinini noneho turashaka kuzamenya noneho nyuma y'umwaka n'igice bimeze gute nabyo tuzongera tubakenere vuba bakoze kudukurikira bari bakurikiye ikiganiro biravugwa cyanone Cedric wakoze nawe wakoze cyane rya twifuriza kugira umunsi mwiza no kurangirwa na gahunda zindi zo gukomeza za radio ndetse na televiziyo Isango Star mugira umunsi mwiza biravugwa nibyo biravugwa ariko se byose tubifate nk'ukuri ijambo ni iryanyu nimwinigure musobanuze musesengure ariko mudasesereze imbuto ni amafaranga 150 ku kiro kimwe tuvuge n'ibyiza bibera abandi urugero n'ibibazo tubyature dufatanye kubivugutira umuti muri wa mujyi umwe wo kwishakamo ibisubizo tekinika n'inzira y'ubusambo n'inzira y'ubusambo nta gaciro nzi mu busambo Viravugwa.